Gloire à Jésus, gloire à Dieu. Avec la venue de notre directeur actuel, la situation a semblé s'améliorer. Ça a changé. Tout s'est amélioré. Comment cela s'est amélioré? Quand vous regardez notre jardin, avant on piétinait. Pour arriver en classe, on piétinait dans la boue à cause des moments difficiles. Mais aujourd'hui, Dieu a permis et a utilisé son serviteur. Ça, c'est à encourager et à dire merci. Nous disons merci pour tout ce qui s'est fait dans notre école. Nous disons merci à monsieur le directeur Thuyezéré, Jean-Baptiste, pour tout ce qu'il est en train de faire, vous, que chacun de nous, que chacun de vous puisse se mettre à cœur qu'il doit faire sa tâche, il doit remplir ses obligations pour le bien-être de notre école. Nous vous demandons d'avoir les soucis comme lui, monsieur le directeur Thuyezéré Jean-Baptiste, a les soucis de cette école, que vous aussi vous puissiez partager le même souci, que ce souci puisse être le vôtre, et cela pas pour moi, pas pour le directeur, pas pour l'apôtre Guitoise, le visionnaire de cette école, mais pour le bien-être de nos enfants, pour le bien-être de la jeunesse rwandaise, pour qu'ensemble nous puissions construire un lendemain meilleur. Haduha icyizere gikomeye kandi cyiza ko ejo ari heza hiri shuri. Tugenda tubona ubuhamya bw'abana bigiye hano ku bigo bigaho, bamwe n'abakozi b'Imana. Iyo tubivuga tubigisha rimwe na rimwe ubona
basa n'abatabyumva ariko hari abagaruka hano baza gushima ko aho bagiye aho bigira babaye abakozi b'Imana bafasha abandi b'Imana. Muri make rero Imana ihabwa icyubahiro ku byo yakoze, Imana ihabwa icyubahiro kuba yakoresheje uhereye umushumba wacu mukuru Dr. Apotre Paul Gitwaza, bodi dufatikanya buri munsi, Directeur Jean-Baptiste Tuyizere kuva yagera hano hagaragaye impinduka zikomeye kandi zishimishije, nabo turamushimira. Staff yose ya Authentic Academy, Imana ibahe umugisha, uruhare rwanyu muhate wanyu si ubusa, Imana izabahemba, Imana izabanezeza umunsi umwe nimugera imbere yayo mubona ibyo mwakoze mubihemberwa. Hari igihe abantu bakora bazi ngo bari gukorera umushahara gusa, ariko nta murimo wose uw'imfabusa imbere y'Imana. Mwese turabashimiye kandi dushimira n'Imana yabanye natwe, twizera ko n'ibindi byose zabikora. Imana ibahe umugisha kandi mwarakoze. Ya mukomeze mwishimire ibyiza Imana. Icya mbere dushimira Imana mu gihe dusoza iyi gahunda twari twarihaye y'imyaka itanu, ni ukuvuga guhera muri 2017 kugeza mu mwaka wa 2022. Nubwo hanyuzemo periode twavuga nk'iy'imyaka ibiri yaranzwe n'ihungabana ry'ubukungu, yaranzwe n'ibibazo, harimo umwaka umwe urenga twamaze mu rugo kubera icyorezo cya COVID-19, ariko turashima Imana ibyo twagezeho. Icyo kintu cya mbere twavuga ni ugushimira Imana. Mu by'ukuri guhera muri 2017 ikigo cyari gifite ibibazo byinshi, cyari gifite ibibazo mu by'ubukungu, cyari gifite ibibazo mu by'imitsindire, cyari gifite ibibazo mu by'imibare y'abanyeshuri, cyari gifite ibibazo mu by'ibikorwa remezo, cyari gifite ibibazo mu bikoresho abana bigiragamo, cyari gifite ibibazo bitandukanye byabonwaga na buri wese. Ariko muri 2017 ubwo twashyiragaho strategic plan y'imyaka itanu, twibanze ku bintu bitatu by'ingenzi. Ari icya mbere yari welfare y'abakozi, imibereho myiza y'abakozi, kuko ibintu byose murabizi yuko uburezi bushingiye kuri mwarimu, uburezi bushingiye ku mibereho myiza ya mwarimu. Muri kiriya gihe rero abarimu ntabwo bari bafite imibereho myiza ishimishije ikwiye, nubwo n'uyu munsi atari myiza cyane, ariko ugereranije na kiriya gihe ubona ko hari impinduka zabaye. Icya mbere bari bafite ikibazo cy'uko badahemberwa igihe. Icya kabiri umwaka warangiraga umushahara, amafaranga yo kubahemba yararangiye guhera mu kwa cyenda, ntabwo bafataga amafaranga, bongera gufata amafaranga ukwezi umwaka w'amashuri wundi ukurikiye utangiye. Cyo dushimira Imana ni uko uyu munsi abarimu guhera muri 2017 abarimu barahembwa neza, ukwezi kugashira, umwaka ugashira, nta birarane tubagiriyemo, nta birarane ishuri ribagiriyemo. Icyo ni ikintu gikomeye cyo gushimira Imana. Tukabatangira imisanzu yose isabwa RSSB na RAMA na maternité n'ibindi. Turashimira Imana yuko muri icyo gihe kubirebana n'imibereho ya mwarimu niho nkiri, ntabwo babonaga uburyo bw'ifunguro, ariko uyu munsi abarimu barabona ifunguro. Saa yine bagahabwa icyayi n'umugati, saa sita bagahabwa ifunguro batishyura ishuri ariryo ryaryishyuye, kuko burya umuntu kugira ngo abeho agomba kuba afite imibereho myiza. Ntabwo wakorana inzara ngo bizashoboke, ntabwo wakora ufite ibindi bibazo ngo bizashoboke. Turashimira Imana kubw'ibyo. Abarimu b'abasiribateri, abadafite, abagore cyangwa se n'abandi b'abagabo babyemeye, ishuri ryabashakiye uburyo bwo kubaho icumbi ryo mu ishuri ryo mu kigo, nubwo naryo ritaranoga neza, ariko byibuze hari abadafite ibibakurura byinshi bashobora kuba mu kigo. Muri twafashe classe tuyikatamo ibyumba aho dushobora gucumbikira abarimu batanu cyangwa batandatu bafite ibibazo bikomeye cyane, kabaturuka hanze y'igihugu mu mahanga cyangwa se n'abandi bakiri abasiribateri ariko badafite uburyo bw'amacumbi. Ikindi ni uko ku mibereho ya mwarimu turamufasha. Mwarimu ufite abana kugeza uyu munsi hariho polisi y'uko umwarimu ufite abana
yibyariye biwe biga hano ndetse n'undi mukozi wese ushaka ko abana be biga hano tumugabanirizaho kimwe cya kabiri cy'amafaranga y'ishuri ubwo n'ubuzima bwa mwarimu byadufashije cyane duhetse rero ubuzima bwa mwarimu twagiye dushyiraho amahugurwa atandukanye twagiye duha abarimu amahugurwa atandukanye cyane cyane arebana n'intumbero yacu y'ishuri kwigisha umwana wuzuye mu buryo buri holistic mu mutwe ku mutima ndetse n'ibiganza twagiye tugira umwanya wo kwihererana n'abarimu tugasenga tukabaha amahugurwa bari bakeneye y'imikorere ndetse n'ibindi icya gatatu twareba ubuzima bw'ikigo muri rusange buri gihe ikigo cyahoraga muri crise gifite imyenda itandukanye yaba y'abakozi nabivuze yaba iy'abantu ku giti cyabo ariko turashimira Imana yuko ibintu bisa ibyagiye ku murongo nubwo bitaramera neza cyane ariko ubu uyu munsi ikigo nta myenda gifite yaba imyenda ya RSSB yaba imyenda ya Rwanda Revenue yaba imyenda y'abantu ku giti cyabo twagiye twishyura buhoro buhoro kandi niyo yari intumbero yacu muri mu cyerekezo cy'imyaka itanu twari twihaye kubirebana na infrastructure ngirango abarereye hano barabizi ikigo cyose cyari bitaka amwana yarazaga akajya mu bitaka ariko Imana yaradufashije dushobora kuvugurura ikigo ahatari aho tutateye ibyatsi twahashyize inzira zipavye mu mashuri amashuri hafi ya yose ntabwo yarafite nta maragi yararimo amashuri hafi ya yose nta plafo zari zirimo amashuri hafi ya yose hasi ntabwo hari hakoze neza hasa nk'ari harabomaguritse hasa nabi ariko Imana ishimwe yuko nubwo bitaragera aho twifuza uko twifuza inyubako nshya zimeze neza ariko byibuze n'izihari twagerageje kuzikora neza kubirebana n'ibikoresho byo gukoresha nahera kuri computer rooms nta computers twari dufite zihagije ariko uyu munsi dufite computer rooms ebyiri ya secondary n'iya primary uyu munsi dufite amashuri meza y'abana ba nasari ibikoresho bihagije aho dufite laboratories ebyiri z'abana ba nasari aho hamwe ha motricité fine n'ahandi ha motricité globale aho muri buri shuri guhera muri nasari ya mbere kugeza mu ya gatatu buri shuri rifite screen ryigiraho rireba amashusho ndetse n'ibindi ibyo nabyo turabishimira Imana muri primaire naho twagerageje gushyiraho laboratoire yihariye ya science kugira ngo abana bagerageze kujya biga bakora bashyira mu bikorwa cyane cyane ko intumbero y'ishuri ryacu mu kwigisha umwana mu mutwe mu mutima ndetse n'ibiganza turabishimira Imana cyane kuko Imana yabaye mu ruhande rwacu kubirebana n'imitsindire guhera muri 2016 imitsindire y'abana yagiye izamuka abana bagendaga bava muri grade 1 bajya muri grade bava muri grade 2 biyongera muri grade 1 byagiye bizamuka ku buryo uyu munsi imitsindire yacu itandukanye kure niyo muri 2017 2018 2019 nkuko mwabibonye muri presentation twakoze cyangwa tugiye gukora muri iyi nama urabona uko ibintu byagiye bizamuka mu bwiyongere bw'abanyeshuri nabwo abanyeshuri bagiye bazamuka mu buryo butandukanye nubwo rero tuvuze ibi ngibi Imana yadufashije dufite intumbero y'imyaka itanu nabwo tugiye gutegura guhera muri 2023 kuzageza muri 2028 ngira ngo mu nama y'ubutaha ababyeyi beza tuzahura turi kubagezaho ibikubiye mu ntumbero ya 2023 uburezi n'ubw'abana bacu uburezi kandi niwo munani niwo murage ukwiye umubyeyi akwiye guha umwana uyu munsi reka tubashimire uruhare rwose mwabigizemo mudahari ntabwo ikigo cyaba gihari kandi natwe tudahari ntabwo uburezi bw'abana banyu bwagenda neza kugira ngo tugere kure
tubereho icyo Imana yadushyiremeye tubereho gusoza umugambi w'Imana ku rubyaro rwacu uko ibinyejana bazajya bigenda bisimburana tujye tugenda duhana uburezi bukwiriye mureke dufatanyirize hamwe kandi twizeye yuko tuzakomeza kubana namwe turabizi yuko hari ingaruka nyinshi COVID yagize ku buzima bwanyu imibereho yacu twese ariko hamwe no gusenga Imana hamwe no gukora cyane hamwe no kwiringira Imana ishobora byose ejo bizaba byiza kurusha uko uyu munsi bimeze turabakunda Imana ibahumugisha.